kuva kuri Jurune ya kabiri ku munsi wa kabiri ikipe izajya ikina na Rayon Sport kuri Jurune ikurikiyeho izajya hita ikurikizaho APR nuko uvuga ku munsi wa kabiri wa championnat Police izakina na Rayon umunsi ukurikiyeho wa gatatu hita ikina na APR ku munsi wa kane ikipe ya Marine izakina na Rayon ku munsi wa gatanu ukurikiyeho hita ikina na APR ku munsi wa gatandatu ikipe ya Espoir izakina na Rayon ku munsi ukurikiyeho wa karindwi ihita ikina na APR ku munsi wa munani wa championa Sunrise izakina na Rayon ku munsi ukurikiyeho wa cyenda ihita ikina na APR ku munsi wa cumi wa championa Mukuru izakina na Rayon ku munsi ukurikiyeho wa cumi na rimwe ihita ikina na APR Iyo ni inde observation irimo. Oya ngo ku munsi kuri uwo munsi uvuze ngo uki waherutse. Umunsi uherutse nyine nawo ni mukura. Ku munsi wa 10 ni wo banyuma naringarukiyeho. Mukura izakina na Rayon wa 11 ihita ikina na APR. Nkuko nandi makipe byari bimeze. Nase no ku munsi ya 12 kumenya bikomerezaho. Oya. Ntabwo bikomerezaho kuko ku munsi wa 12 nta hantu kiyo bugesera na Rayon. Bugesera izakina na Rayon. Birongera bikagaruka birongera bigasa nk'ibyicurika gasogi aya aho cyo bizakina na Rayon hari aho bigeraho bikagaruka ibyakiye vuturaje tubigarukeho niyo kipe nabonye ifite fixtures zigoye za fixtures ya peri yisanzemo se zishize ziri kuri Kiyovu ariko ku munsi wa 12 Rayon Sport izakina na Bugesera gasogi yakinnye na APR hanyuma wa 13 APR ikine na Rutsiro Rayon Sport ikine na Etincelle wa 14 APR na Rayon Sport zihurira wa 15 Rayon na Gasogi APR na Etincelle arumva ntabwo bihuye ariko hari byo hari isurune utari kugeraho hari yihese ariko ziko ikipe yitwa Kiyovu Sport ifite jurune zigera nko kuri enye